Uyu munsi Nicole yagize isabukuru y'imyaka 8, numva yakuze yabaye inkumi, umwe muranshakira umukwe. Uyu ni umugabo wa Nicole. Wasanga bamutwite. Rero ku bakunzi ba mama Nicole, Nicole and Nikita, uyu munsi Nicole yagize isabukuru y'imyaka 8, numva yakuze yabaye inkumi, umwe muranshakira umukwe. Uyu ni umugabo wa Nicole. Wasanga bamutwite. Ku bakunzi bacu Nicole and Nikita, ni iby'agaciro kuba tubafite. Mwarakoze kunsapotinga cyane ahantu igeze, ni ku bwanyu mwebwe mudukurikirana umunsi ku munsi. Ndabakunda cyane, babafite babyumva. Hari akantu nyine nageneye umukobwa wanjye ku munsi w'amavuko, kari aho ngaho. Ntabwo nakubwira. Bakameze kandi urarebuzwa niki? Noneho turasigaranye nikitaragiye, sibyo? Nari ndagira ngo mubwire yuko nkwishimira. Uri umwana waje akuzuza inzozi nari mfite mu buzima bwanjye. Ndagukunda cyane. Urakarewe simwe akabumbo akunga ko nta kantu k'urukundo nguhaye, sibyo? Rero Nicole, ufite byinshi nagutoje, sibyo? Nagutoje gukunda umurimo, toza kubaha ababyeyi, kandi ikindi uza ugomba kwibuka zaba umuhanga. Isezerano njye nawe dufitanye no kuziga hehe? Havard. Ariko hari igihe njye ntekereza nkavuga ni nk'ubu ngubu izi nzozi zibaye za nyazo, kuko umwana wanjye akajya kwiga Harvard. Yewe, yaba ari igitangaza mbonye Imana ikoze kigenda n'amaguru kwera. Ni ibintu nakumva nishimiye, ni ibintu nakumva ari ibintu by'agaciro gakomeye cyane kuri njyewe, ndetse nakumva rwose birenze cyane. Ariko rero ndashima Imana ko ari umukozi w'umuhanga, Imana irasezeranye igasohoza, kandi akenshi ibyo twibwira hari igihe yururuka ikazi ikabikoreramo. Rero nk'uko nsanzwe mbizi, ndabizi ukunda kugira, ugakunda no kugira, sibyo? Ukunda kurya, si wariye ibiraha? Ukunda no kunywa, si wanyweye? Nari mvuze nyine ngo ukunda kugira. Sibyo? Kandi reka mbwire niko ikindi kintu nkunda. Ukunda no kureba. Iyo urebuzwa ibitakureba, hari igihe uzareba Medusa. Imisatsi y'inzoka.
ushobora kuzareba ibintu bitarebwe beka ukareba nk'ikintu kimeze nka kuri ugahita uhinduka ikibumbano urebe bikureba sibyo sibyo ariko nishimiye ko wakuze sibyo nge nawe twavukiye mu kwezi kumwe nange ejo ninzagira birthday nange za mpano 33 nange za mpano ego ya hano rero hanyuma impano nakuzaniye muri guceka niyihe mpano namuzaniye ntabwo namuzaniye ibihenze burya icya mbere ni umutima mwiza baho ntukajya ukora ku bitakureba urumva ntabwo bisaba ibihenze ahubwo bisaba ibintu umuntu atanganye umutima ukunze umuntu atanganye umunezero nakuguriye akantu uzajya ukena sibyo ariko wenda katwizere ko ubutaha hazaba hari nka keke yanditseho amazina yawe ubutaha wenda dushobora kuzatembera tukajya ku gifi reka nizere yuko ubutaha bishobora kuzagenda neza kuruta aha ngaha ariko icya mbere ni umutima mwiza mwana wa sibyo I love you too unatsenga nsaba imana y'imana izajya ikomera umugisha mwana wawe sibyo waguke mu bitekerezo ubitsinde ku ishuri ube umuhanga ube icyamamare ube icyogere isi yose kumenya apana mu rwanda gusa sibyo ndashima imana yakumpaye rero ya abari mudukurikiye rero byari ibyo ngibyo gahunda yari ihari yari ukwifuriza umwana wanjye iyi nyampinga Nicole umunsi mukuru w'amavuko yari igihe umva numvaga nshaka kugira ngo mbasangize uyu munsi tuze kugirana ibihe byiza yari igihe ndi kumva nshaka ko dusangira aka kanya yari igihe numvaga nshaka yuko namwe mubona uko byagenze ntabwo bisaba ibihenze muri kubona ko twicare mu rutoki twanyweye fanta turya n'imineke nanjye n'ibiraha nk'umuntu wanguriye ibiraha rwose amfudesha ko ndamushimiye cyane ndashimira abantu mumba hafi umunsi ku munsi hari igihe ibintu bikubana byinshi bikagucanaho umwoto ku buryo ushobora gushiduka wakirukanka ku gasozi ariko mwebwe mumba hafi umunsi ku munsi mwebwe mureba ibihangano byacu mukabikunda mwebwe muca inbox mukatugira inama mwebwe muza kuri WhatsApp kuri comment kuri YouTube channel kuri comment mukagira ibyo mutubwira biriya byose ndabisoma nunyatse namba zanjye ndazimuha nunyandikiye inbox ndamusubiza ye kuri Instagram amazina ni yanjye ni Shwadiro dukoresha TikTok amazina ni yanjye ni Shwadiro kuri Twitter amazina ni yanjye ni Shwadiro na YouTube channel ni Shwadiro rero ibihe byiza ndabakunda cyane ni iby'agaciro kuba mbafite bye bye tukabanga basezera abantu Yeah.
Hey!